cyisho tugiye kwiga cyerekeye mu itangiriro igice cyaho cya mbere ariko ntabwo ari igice cya mbere gusa ahubwo tugiye kujya mu makuru menshi dukesha Bibiliya ku cyisho kibaza ngo mbese isabato iracyari itegeko ry'Imana mbese isabato na n'uyu munsi iracyari itegeko ry'Imana abantu benshi bajya bavuga ko isabato ari uburuhukiro bakanabisenga mu masengesho ariko ntabwo isabato ari uburuhukiro isabato ni ikiruhuko abaheburayo igice cya kane umurongo wa mbere ni watubwira ko uburuhukiro Imana yageneye abayizera isabato ntabwo ari uburuhukiro isabato iboneka mu mugabane w'ikiruhuko uburuhukiro abantu babwakira mu mitima kubwo kwizera none rero ikibazo isabato na n'uyu munsi iracyari itegeko ry'Imana itangiriro igice cya mbere umurongo wa mbere mbere na mbere Imana aremye ijuru n'isi isi yari itagira ishusho yariho ubusabusa umwijima wari hejuru y'umuhengeri maze umwuka w'Imana yagendagendaga hejuru y'amazi Imana iravuga iti habeho umucyo umucyo ubaho Imana ibona umucyo ko ari mwiza buragoroba buracya uwo ni umunsi wa mbere ijambo umunsi wa mbere muhumve neza aho Imana igeze umwijima niwongera kuhajya kandi aho Imana yageze uyu munsi hari hasanzwe habuditse umwijima umwijima niwo rusanzwe utwikiriye iyo si noneho Imana itangije igikorwa kirema umwijima wigirayo mbere yuko uvuga ngo uri umudivanisi umunsi wa karindwi ubanza urebe nimba hari umunsi wa mbere w'irema wari watangira muri wowe ntabwo Imana yahereye ku munsi wa karindwi igaruka hasi yahereye ku munsi wa mbere kandi igikorwa cyabaye ku munsi wa mbere Imana iratangaza ngo habeho umucyo umucyo ubaho ikindi cyabaye ku munsi wa mbere Imana itandukanya umucyo n'umwijima kandi ibona ko ari byiza ibona ko ari byiza mbese isabato iracyari itegeko ry'Imana nguwo umunsi wa mbere w'irema ni ugutandukanya umucyo n'umwijima kandi ugiye muri Yohana igice cyawo cya 8 umurongo wa 12 ni Bibiliya ibivuga ni Yesu Kristo ubivuga ngo ni njye mucyo w'isi unkurikira nazongera kugenda mu mwijima na hato umva umunsi wa mbere w'irema naho Imana igeze aho Imana igeze ngiki gikorwa kihaba ibona ko ari byiza Imana ihagaze iri mu ijuru ikareba mu mutima wawe yavuga ngo ni byiza iryo jambo yarivuga kuko irangije umurimo ku munsi wa mbere yavuga ngo ibona ko ari byiza nimba itabivuga umunsi wa karindwi ari wo sabato ntabwo ari umunsi w'abanyabyaha ucyumvire mu mwanya wabyo ntabwo isabato ari umunsi Imana yahaye abanyabyaha umuntu wa mbere wahawe isabato na Adamu na Eva abaziranenge abandi bantu Imana yahaye isabato nabise bavuye mu Egiputa ntabwo yibahereye mu Egiputa oya isabato iracyari itegeko ry'Imana itegeko ry'Imana ni irihe iravuga bikaba yategeka bigakomera nguwo umunsi rero tugiye kuganiraho kandi biravuga ngo
Imana irangiza imirimo yakoze yose. Ntabwo handitse ngo irayisubika. Ngo isabato nirangira izagaruka ikora ibyo yasize. Ntabwo ariko biravuze. Ubwo atari ko bire yavuze rero, mbese Imana uremera ko ari umuremyi w'umutima mushya muri wowe, uti yego, ubwo ari yego rero. Reka irangize imirimo yakoze yose. Yirangize muri wowe. Niyirangiza muri wowe ibone ko ari byiza. Kuko Bibiliya yavuze ngo irangize imirimo yakoze yose. Ku munsi wa karindwi iraweza iwuha umugisha. Nusoma mu itangira igice cya mbere umurongo wa 28. Ntabwo ari umunsi wa karindwi Imana yahaye umugisha gusa. Kuko Imana umugabo n'umugore niko yabaremye ibaha umugisha. Umugisha wasanze undi. Ufite azongererwa. Adamu yagomba yari yahawe umugisha, ahabwa n'umunsi wa karindwi nawe wahawe umugisha. Irangiza imirimo yakoze yose. Igice cya gatatu cy'itangiriro cyerekana ko cyongeye gusubiza Imana ku murimo. Ibyo yari yarangije, umuntu yaracumuye, Imana yongera kugaruka kurema. Itaje kurema iyi kadere, ahubwo ije kongera kurema imbere. Uyu munsi aho irangije kurema, iravuga ngo habeho umucyo. Kandi aho ahabaye umucyo, itandukanye umucyo n'umwijima. Kandi aho ibyo bibaye, iravuga ngo ibona ko ari byiza. Ibyo ni itangazo ukeneye kumvira mu mutima wawe, ukareba nimba byarakoretse. Iraweza iwuha umugisha. Irangije kwezi uhaye umugisha. Igitabo cyo kuva twabonye cyangwa se iyimuka Misiri, igice cyaho cya 20 umurongo wa 8. Amakuru ahari aravuga ngo iki? Wibuke kwezi umunsi w'isabato. Mu minsi 6 ugukora aba ariyo ukoreramo imirimo yawe yose. Uyu murongo wa 8 ntabwo wemera abitwa abakristo bikingirana, bashaka amasengesho mu rusengero, bagashaka kwibera mu masengesho ntibagire icyo bakora. Ntabwo uyu murongo ubibemerera. Iminsi 6 ujya ukora. Nurangiza gukora, nusoma igice cya mbere cy'itangiriro, uko Imana yarangizaga kugira ikirema ku munsi, yaravuga ngo ibona ko ibyo yaremye ari byiza. Munsi wa kabiri ibona ko ibyo yaremye ari byiza. Nawe rero mbere yuko ujya kuryama, ujye ubanza urebe ko imirimo wakoze uyu munsi yose nta cyaha wayikozemo. Uryama uvuze ngo uyu munsi ni byiza. Ngaho jyana n'Imana muri uwo murimo. Ngaho jyana nayo turebe. Ntabwo Imana yari inaniwe, ntabwo Imana yari inaniwe gutegeka ngo ibyaremwe bibereho umunsi umwe. Ntabwo yari inaniwe, ahubwo yararangije. Ntabwo yaruhutse nk'inaniwe, ahubwo yari irangije imirimo. Uko Imana rero, nubwo nta muntu yahaga raporo, nubwo nta raporo yihaga, ariko buri munsi ifite ijambo yavugaga, yagarukagaho ngo ibona ko ibyo yaremye ari byiza. Buragoroba buracya. Kandi umunsi wa mbere atandukanyije umucyo n'umwijima. Nimba rero Bibiliya itemera abantu kuba banebwe ngo bibere mu masengesho gusa, ni nako itari bwemerere abakora iminsi yose. Nabo ntabwo iri bubemerere. Mu minsi 6 ujya ukora, kandi akazi ukora, yewe mucuruzura, urebe nimba uburyo ucuruza na Yesu Kristo yacuruza agakora nk'uko wakoraga. Ibiciro utanga nibyo nawe yatanga. Uburyo wakira abashyitsi, abakiriya, niko nawe yakira umunyabyaha. Umunzani wawe,
ibiciro utanga ni nabyo na Yesu awukozeho yatanga, maze bugorobe utangaza makuru nk'ayo Bibiliya ivuze ngo ni byiza uyu munsi. Urajyana n'uwo munsi, irangiza imirimo yakoze yose. Murongo wa cumi, ariko wa karindwi niwo sabato y'Uwiteka Imana yawe. Ntukagire umurimo wose ukora wowe ubwawe cyangwa umuhungu wawe cyangwa umukobwa wawe cyangwa umuhungu wawe cyangwa umuja wawe cyangwa itungo ryawe cyangwa umunyamahanga wawe uri iwanyu, kuko iminsi itandatu ari Uwiteka aremyemo ijuru n'isi n'inyanja n'ibirimo byose, akaruhukira kwa karindwi. Nicyo cyatugiye Uwiteka aho umugisha umunsi wa karindwi akaweza. Nimba warejejwe nk'uko Imana yawejeje, urahirwa. Kandi utejejwe nazareba umwami Imana, kuko ni umunsi wejejwe wahawe umugisha. Abakora iminsi yose naho babivana muri Bibiliya, abashaka kuzajya mu ijuru badashaka kugira ikintu bakora naho biri muri Bibiliya. Imana irashaka kukora, kandi ukerekana Imana mu kazi kawe, kuko iruhande rwawe hari abadakiranuka mu mirimo irashaka kwagushyira ngo aho abandi bacumurira mu kazi uhakore kandi udacumuye, uhakorere kandi udacumuye, kuko Imana nayo yarakoze. Irangije hada mu murimo, iramubwira iti nawe mbere yuko isabatiza igice cya kabiri, genda wite ibintu byose naremye amazina. Ntabwo Adamu yigeze arema, ahubwo yise amazina iby'Imana yaremye. Kandi uyu munsi iby'Imana yaremye amazina Adamu yabyise, itangazo ibona ko ari byiza. Ntabwo yunganiye, nacyo yongeyeho, nabyo byari byiza. Kandi Adamu ntabwo yakoresheje amaboko, yakoresheje mu bwonko. Isabato yaje kuza Adamu ayikeneye. Ubutumwa bwiza bwa Yesu bwanditswe na Mariko igice cya kabiri. Bibiliya iratubwira ngo iki? Igice cya kabiri umurongo waho wa 27. Arababwira ati isabato yabayeho kubw'abantu, abantu sibo babayeho kubw'isabato. Nicyo gituma umwana w'umuntu ari umwami w'isabato nayo. Hari impamvu yabwiye aba bantu turi buyigarukeho. Isabato yabayeho kubw'abantu, ntabwo abantu aribo babayeho kubw'isabato. Kubw'ibyo rero Adamu Bibiliya itubwira ko yaremwe ku munsi wa gatandatu. Kandi igitabo cyo kuva cyatubwiye ko umunsi wa gatandatu niwo sabato y'Uwiteka, cyangwa umunsi wa karindwi niwo sabato y'Uwiteka. None nimba Adamu yararemwe ku munsi wa gatandatu, ntabwo isabato yaje ngo ibeho Adamu atarabaho, ahubwo Adamu yabayeho amaze kubaho Imana imuha isabato izisanga hari. Dufite umubare munini cyane w'abantu bemera isabato ku munwa ariko batajya bajya witangirira. Ugende usome muri Mariko haraguhakanira. Adamu yise amazina iby'Imana yaremye, ageze aho yumva ubwonko rwose budeba nayo gufata iby'Imana yaremye byose akabyita ku munsi umwe nawe utarangiye. Isabato yabayeho kubw'abantu, aho abantu bataba ntabwo isabato ihaba, nategeko ry'isabato rihaba, ibaho abantu bari. Yabayeho kubw'abantu, abantu sibo babayeho kubw'isabato. Bisobanuye ngo Imana irashaka ko abamenya iri tegeko bajya aho isabato itangirira igatangira bahageze, kuko yabayeho kubwabo. Iyo abantu bajya gutangira isabato yamaze gutangira, iba yarabayeho kubwabo kandi si yabayeho kubw'abantu. Abajya gutangira isabato yatangiye baba bariho kubwayo kandi yarabayeho kubwabo. Yaje isanga Adamu araho ategereje amasaha yera, agezemo arayakira mu mutima. Nyamara umubare munini cyane ugenda wihuta ujya kwitangira aho yamaze gutangira. Bibiliya ntabwo bemera nk'abo.
utabara itwaye uko bitari. Mariko igice cya kabiri umurongo wa 23 aravuga ngo nuko ku isabato uwo ni Yesu agenda ajya mu mirima y'amasaka, abigishwe bakigenda batangira guca amahundo. Abafarisayo bamaze bati ni iki gitumye bakora ibizira ku isabato? Ngiki kibazo bamubajije, ni iki gitumye abigishwa bawe watoje bakora ibizira ku isabato? Ni iyihe mpamvu? Ariko abantu benshi risomo bajya baryibazaho n'abakavuga bati nabigishwa ba Yesu nabo baciye amahundo ku isabato, na uzayaca ku isabato nimba bibiri bikwemerera, nita bikwemerera n'uzabikore. Gutegeka kwa kabiri 23 umurongo waho wa 25 na 23 havangwa iki? Nujya mu ruzabibu rwa mwene wanyu wemererwa kurya inzabibu ugahaga uko ushaka, ariko nuzagirie izo usoromera mu kintu ufite. 26 nujya mu masaka ya mugenzi wawe agihagaze wemererwa guca amahundo, ariko nuzatemesha umuhoro imyaka ye. Abigishwa ba Yesu batemesheje umuhoro, basoromeye mu mufuka, Bibiliya arabibemereraga. Nawe nuhinga ku isabato yabikwemerera uzabikora. Nimba nahahari va ku murongo. Kuki tujijwa dufite Bibiliya? Amasaka baciye yaraya bene wabo. Ababajije abazanye ikirego ntabwo yarayabo. Ngo bavuye ngo baduciriye amahundo. Yaraya bene wabo ubaba Yuda. Nacho babivuzeho. Kuko bari bazi gutegeka ibibemerera. Unyura mu murima amasaka, masaka ya nyira yahagaze. Soroma amahundo rire mu murima wigendere. Icyo utemere gukora ni ugutemesha umuhoro no gusoromera mu mufuka cyangwa ikintu kayatwara. Abayuda bashakaga ibirego birengagije Bibiliya bari basuye umurongo. Yesu yemera abigishwa be kurya amahundo ku isabato yarazi ko byanditse. Ibitanditse muri Bibiliya wowe ubivanahe? Gaho reraho Bibiliya igiye kugoranira n'abantu badashaka kuyoborwa nayo. Imana ni umuremyi. Ubwo ari umuremyi rero umunsi wa mbere irarema itangaza ko umucyo utandukana n'umwijima, kandi byarabaye. Yita umucyo amanywa, umwijima wita ijoro. Kandi Yesu ati ni njye mucyo w'isi, unkurikira nazagenda mu mwijima na hato. Nyamara abantu bacyawurimo kandi usitara sitara nijoro, abantu bacyakora ibyaha, kandi umunsi wa mbere w'irema bawemera. Ushobora kuba wemera wemera uwo mu ngo bya Edeni, utemera umunsi wa mbere w'iremwa ryo mu bugingo bwawe, uwo munsi ukaba utarawemera. Abamaze kuwemera n'umunsi wa kabiri barawumva, umunsi wa gatatu barawumva, umunsi wa kane nta kibazo bafitanye nawo, isabato nta kibazo bafitanye nayo. Kuko isabato ni umunsi w'umunezero, kuko nabo banejejwe n'iremwa ryatangiye muri bo. Ezekiel atubwira ngo iki? Ezekiel hari amakuru afite ashaka kutubwira muri uyu mugoro. Igice cyaho cya 20 murongo wa 12. Maze kandi mbaha n'amasabato yanjye ngo abikimenyetso hagati yanjye nabo, kugira ngo bamenye yuko ari njye Uwiteka ubeza. Umurongo wa 20 w'igice cya 20 cya Ezekiel. Kandi mujye mweza amasabato yanjye abikimenyetso hagati yanjye namwe, kugira ngo umenye ko ndi Uwiteka Imana yanyu. Hamwe kugira ngo umenye ko ari njye Uwiteka ubeza. Kabiri kugira ngo umenye ko ndi Uwiteka Imana yanyu. Iyo ugiye mu kuva 20 umurongo wa 2 n'uwa 2, hari ibintu bibiri Imana ikorera umunyabyaha. Icya mbere imumenyesha iyiriyo kuri we, ndi Uwiteka Imana yawe. Icyo ni cyo kintu cya mbere Imana imenyesha umunyabyaha. Icya kabiri yagukuye mu gihugu cy'Egiputa, mu nzu y'uburetwa. Ibyo bintu bibiri mbere y'uko ivuga ngo nukagira utya, ibanza kumenyesha ayo makuru, ukakumenyesha iyiriyo
ntabwo ari Imana ya Aburahamu, Isaka na Yakobo, yabaye iyabo mu gihe cyabo, ni yawe muri uyu munsi. Kandi nimara kuba yawe, irakumenyesha icyo yagukoreye. Icya mbere ni icy'Imana iri cyo muri wowe, kabiri n'icyo yagukoreye. Ni Imana yawe. Ni hakagira umuntu witambika hagati y'umunyabyaha n'Imana. Amatangazo menshi ngo nimuze tubasengere, nta muntu usengera undi. Ibyo ntabwo biheruka. Umuntu azagufashe gusenga, naza gusengera. Wese uzakora iki? Nagusengera wowe uzakora iki? Mwatura n'ibyaha byanyu musabirane. Na umuntu agusengera kuko ari umutoni ku Mana. Niwe Yesu amene amaraso menshi kurenza wowe. Imana yacu nirobanura ku butoni. Niyo waba utazi kubumbura umunwa ngo uvuge, igera mundi bayo umutima ikamenya icyo washaka kuvuga kandi kagisubiza. N'abatazi kuvuga Imana irabumva kubera ibyifuzo byo mu bwonko. Ariko ari abantu benshi turabasengera. Oya. Ahubwo nimba bishobora gufashe gusenga. Kubera iki? Nabwo tugifite umutambyi mwisi utuvuganira ku Mana, kereka Yesu Kristo. Ubutambyi bwe ubwemere. Wemere mwuka wera kuko aragusabira, kuko utazi uko wabivuga. Niwe ushyira amasengesho y'umunyabyaha kuri gahunda, akayasiga ubuntu bw'Imana kugira ngo agere imbere ya Data wa twese yujuje ubuziranenge. Nawe se umuntu agusengera nawe aye aracyafite ibibazo nawe, kuko bose bakoze ibyaha ntibashyikira ubwiza bw'Imana. Yezekeli ati, mbaha n'amasabato yanjye ngo abe ikimenyetso hagati yanjye nabo, kugira ngo bamenye ko ari njye Uwiteka ubeza. Imana yashaka kweza abemera ku ijambo ry'Imana ryandikwa mu mutima. Nusoma mu gitabo cya Samweli uzabona yuko Abafilisitiya bagabye igitero ku Bisirayeli babatwara isanduku, kandi isanduku y'Uwiteka niyo yabaga mu mategeko, barayijyana. Mu mutima wawe hari isanduku y'Uwiteka ihari? Nimba idahari uracyafite ikibazo. Isanduku y'Uwiteka yabaga mu rwabya rw'Amanu, aho abana b'Imana bigira ijambo ry'Imana bakaryumva. Isanduku y'Uwiteka niho hari ubwiza bw'Imana. Wa munsi wa mbere aho Imana igeze habeho umucyo. Muri iyo sanduku niho hari amategeko. Bibiliya iti, nzayandika mu mitima yabo, mu bwenge bwabo niho nzayashyira. Iyo sanduku y'Uwiteka Abafilisitiya barayinyaga. Iyawe iraheruka. Uza aho yagiye. Ariko nanone dushimira Imana ko Abafilisitiya batayiheranye. Babishaka batabishaka, isanduku y'Uwiteka yagarutse Yerusalemu. Saba Imana ngo umutima wawe isanduku y'Uwiteka iwugarukemo. Kuko aho itari, urusengero ni umusaka. Urusengero ruhinduka umusaka. Yesaya hari icyo avuga. Kandi icyo avuga ucyumvire mu bugingo bwawe. Igice cya 55 umurongo wa 6. Igice cya 56 umurongo wa 6. Kandi abanyamahanga bahakwa ku Uwiteka bakamukorera, bakunze izina rye, bakaba abagaragu be. Umuntu wese akeza isabato nayice agakomeza isezerano ryanjye, abo nabo nzabageza ku musozi wanjye wera. N'uwitwaga umunyamahanga kugakiza nasobanukirwa n'ibanga ry'Imana ko ari umuremyi, akemera ko isanduku y'Uwiteka iba mu bugingo bwe, niho hari amategeko harimo n'isabato, agahakwa ku Uwiteka, agacisha bugufi narijye, ngo ubona bazagira ku musozi w'Uwiteka. Ntabwo Imana irobanura ku butoni. Ibyakozwe n'umwe igice cya 10:35 mu mahanga yose uyu hagakora ibyo gukiranuka iramwemera. Iramwemera. Luka, ubutumwa bwiza bwa Yesu bwanditswe na Luka, igice cyaho cya 5. Ubutumwa bwiza bwa Yesu bwanditswe na Luka, igice cyaho cya 4:16 turavuga ngo Yesu ajya i Nazareti, iyo yarerewe ku munsi w'isabato yinjira mu isinagogi nk'uko yamenyereye, arahagara ngo asome.
Bibiliya yanjye igihe cyose maze nyisoma kandi ndacyayisoma naho ndagira ngo mbone umurongo uvuga ko Yesu Kristo yigeze ajya mu rusengero ku cyumweru nahari ugende ufate Matayo Mariko Luka na Yohana niho hari amakuru y'icyo yakoze niho hari amakuru y'ingendo yagize niho hari amakuru yabo yakijije niho hari amakuru y'urupfu rwe niho hari amakuru yo kuzuka kwe uzarebe ko hari aho na rimwe yigeze yinjira mu rusengero ku cyumweru nahari Bibiliya yanjye ndahamya ko isa ni yawe ugende urebe aho abahanuzi bose bo muri Bibiliya baba barinjiye mu rusengero ku cyumweru nahari ugende ufate ibyakozwe n'intumwa abaroma ukomeza ugere mu byahishuwe ureba aho intumwa za Yesu zaba zarinjiye mu rusengero ku cyumweru nahari umva icyo Bibiliya ivuga rero nimba wumva hahari uracyafite amahirwe ugende unayitira umuturanyi uyisome uzarebe kuhabona nahari Yesu yinjiye mu rusengero ku isabato uko yamenyereye ubwo yinjiyemo rero uyu munsi ni umuremyi w'imitima mishya kandi uyu munsi arashaka gukoresha imbaraga z'indenga kamere ngo akuvane mu Egiputa akugeze ku musozi w'Uwiteka yandika amategeko ye mu mutima wawe maze isaba tuyituye umunezero kuko nagishinja uzaba ufitanye nayo ubutumwa bwiza bwa Yesu bwanditswe na Luka igice cya 23 umurongo wa 50 kugeza 56 umuntu witwaga Yozefu yari umujyanama mu Bayuda w'umunyangeso nziza kandi ukiranuka uwo niyafatanyije n'inama zabo n'ibyo bakoze yari umunyamitaya umudugudu w'Abayuda nawe yategerezaga ubwami bw'Imana nuko ajya kwa Pilato asaba inumbi ya Yesu arayibambura ayizingira mu mwenda w'igitare ayihamba mu mva yakorogoshowe mu rutare itarahambwamo umuntu hari ku munsi wo kwitegura isabato yenda gusohora nuko abagore bavanye na Yesu Galilaya bamukurikiye babona imva n'inumbi ye ariko uko ihambwe basubirayo batunganya ibihumura neza n'imibavu kandi ku munsi w'isabato bararuhuka nk'uko byategetswe Yesu Kristo ari mu gituro yagiye mu gituro ku munsi wo kwitegura isabato isanga ari mu gituro Bibiliya muri Matayo 28 umurongo wa mbere ku wa mbere w'iminsi irindwi butaracya umukiza ava mu gituro abandi bati yavuyemo ku cyumweru sibyo naha hari muri Bibiliya yazutse ku wa mbere abagore bajyanye ibihumura neza bamaze kumenya ko umurambo w'umukiza ugihari nacyo wabaye barabanza bajya kwitegura isabato niko birivuze bagaruka ku wa mbere aribwo bazanye ibihumura neza bahageze basanga umukiza yazutse kuko yaraza kamaro k'isabato ayiruhukira mu gituro reka umuremyi areme ubugingo bwawe niba hari ibyo ushidikanya muri Bibiliya genda uyibaze ifite igisubizo kandi kizima ngiyi impamvu abadivansi umunsi wa karindwi bari ku isi ntabwo bariho kugira ngo bongere umubare w'ubwinshi bw'amadini oya bahari kugira ngo babwirize ibyo abandi batavuga ngiyi impamvu ariko nabo iri jambo rirabareba nabo bakeneye kubanza kuremwa ugende urebe mu minsi itandatu akazi ukora nimba Yesu Kristo umuremyi wawe nawe yagakora genda urebe ku meza yawe nimba wamuha umwanya mukasangira nimba ibyo kurya urya nawe yabirya amagambo uvuga mu minsi itandatu urebe nimba arahesha abantu umugisha cyangwa arayabashyira mu kaga nimba nawe yayavuga kuko nimba uvuga ko wakiriye Yesu umutima wawe ukwiriye kugenda nk'uko nawe yagendaga naguca ku ruhande isabato ni iy'Uwiteka ntabwo ari iy'abantu nimba uvuga uti isabato yari iy'Abayuda
ntabwo twebwe tureba twakijwe n'ubuntu n'agakiza karaka abayuda. Ntabwo isabato ari yari abayuda gusa, na Yesu Kristo ntabwo ari umunyarwanda, nawe yari umuyuda. Barekera isabato yabo, ubarekere na Yesu wabo wibakoraho. Niba wemera yuko isabato ari y'abayuda, reka n'amasezerano ari muri Bibiliya nabo aba y'abayuda, kuko ntabwo muri Bibiliya harimo izina ryawe. Yesaya ngo agutumweho, yatumwe ku bayuda, Yeremiya atumwe ku bayuda, Ezekiyeli atumwe ku bayuda, Mose yari umuyobozi w'Abisiraheli. Ubwo rero uhakanye kuri umwisiraheli, n'amasezerano ari muri Bibiliya ntabwo aba yawe. Wishaka kwigizayo amategeko y'Imana ngo witoremo amasezerano, uwatanze amasezerano ni nawe watanze amategeko. Kandi muri Yakobo igice cya kabiri umurongo wa cumi ngo umuntu ucumura kuri rimwe n'ayandi aba yarangije. Erega ntazagira ukubeshya ngo amategeko yavuyeho, kuko nta dini ndumva ryigisha abantu ubusambanyi, ngo ryigisha abantu kwiba, ryigisha abantu kuraguza. Kuki batabyigisha abantu uko bakijwe n'ubuntu? Ahubwo hari ibyo badashaka mu mategeko y'Imana. Hari itegeko badashaka, nyamara iryo ridashakwa ukwiriye kwibaza impamvu ridashakwa kandi riri mu yandi. Igitabo cya Koroani, iyi ni Koroani. Haratubwira ngo iki? Ndagira ngo uhumve neza. Nimba nibyo washidikanye gaho, uhindure imyumvire. Ubabaze ku mudugudu wari wegereye inyanja, ubwo barengeraga isabato, amafi yabo, amafi niyazaga. Mukurikire. Ubabaze ku mudugudu wari wegereye inyanja, ubwo barengeraga isabato, amafi yabo ku munsi w'isabato yazaga ari menshi, naho ku munsi batagize isabato nabagaragarire. Iyo barengeraga isabato na fi n'imwe babonaga. Abagiye kuroba muri Koroani, barakomeza ngo ibimenyetso biturutse kwa nyagasani wanyu byabagezeho, uzareba ni ku nyungu ye. Ibimenyetso biturutse kwa nyagasani wanyu byabagezeho, uzareba ni ku nyungu ze. Nuzahuma zaba yikozeho, kandi nge muri mwe sindi umurinzi wanyu. Uwo ni Muhammad. Uzashaka kureba azaba agize amahirwe, azaba agize inyungu itangaje. Ariko uza utazabishaka nawe kizaba ari ikibazo yifitiye, kuko aravuga ngo ibimenyetso bya nyagasani byabagezeho, bibereka igikenewe. Kandi abazashaka kureba bagasobanukirwa n'iby'Imana, nabwo Muhammadi agize icyo abahakanaho. Arakomeza arandika ngo tuzamura turu hejuru yabo kubera isezerano ryabo rikomeye. Turababwira tuti nimwinjire mu muryango mwubamye. Turanababwira tuti nimuzarengere ku isabato, tubafataho isezerano rikomeye. Nimba Koroani yemera isabato, abaprotestani igitabo cyitwa Umugenzi ku ipaji ya gatanu, paji ya mirongo ine gukomeza n'iya gatanu gukomeza, nimba handitsemo isabato urabigenza uti? Mateo gatanu mirongo cumi na karindwi, Yesu ati mutatekereza ko naje gukura amategeko n'ibyahanuwe, ahubwo naje kubikomeza. Ugende usome Bibiliya negatifu, urebe ahanditse isabato muri Bibiliya yera, urebe ko araho hari umurongo bigeze bavanamo. Ahubwo ikibazo Muhammad atuzashaka kureba ni ku nyungu ze, n'uzashaka guhuma zaba yikozeho, njyewe sindi umurinzi wanyu.
nuko nabisomye nacyo nongeyeho ariko igihe umuntu ahisemo guhuma nanone ntakimana yakora kuko yo yatanze umucyo uhagije kandi icyo yagombaga gukora yaragikoze none rero nimba Maria Magdalena baragiye kugura ibihumura neza ku munsi wa mbere w'iminsi irindwi ariho abandi bita ku cyumweru bakajya ku gituro bakajya gusiga umurambo wa Yesu ibihumura neza ku wa mbere wowe kucyuhita ku cyumweru abarewi igice cya 23 umurongo wa 15 haravuga ngo iki haravuga ngo kandi mujye mubara iminsi muhere ku munsi wa mbere w'isabato bantu baribaza ngo mbese ngo umuntu abaza ahereye uyu munsi ngo niyazageza kundi munsi bikaba ku munsi wa karindwi ngo mbese aho wahera ubara niwagusha ku munsi wa karindwi Bibiliya irakubwira aho ukwiriye guhera ubara aho baravanye mu bwonko siho ahubwo barukurikije uko birivuga iravuze ngo abarewe 23 umurongo wa 15 kandi mujye mubara iminsi muhere ku munsi wa mbere w'isabato aba barabahereye ahandi sibyo wa murongo twasomye mu kuva igice cya 20 umurongo wa 8 gukomeza ngo isabato niwo munsi wa karindwi umunsi wa karindwi niwo sabato y'Uwiteka Imana irangiza imirimo yakoze yose mu mitima y'abantu abantu bemera Imana ku munwa ni barayemera nk'umuremyi muri bo ngaho rero umunsi uruhukaho wanditsehe muri Bibiliya nimba nahahari Yohani igice cya 8:31 Yesu abwira Abayuda bamwemeye ati nimuguma mu ijambo ryanjye muzaba bigishwa banjye nyakuri namwe muzamenya ukuri kandi ukwindi ko kuzaba batura ngira ijambo abantu bakwiye kugumamo Yesaya 8:20 Yesaya ati nimusanga amategeko y'Imana n'ibihamya nibatavuga ibihwanye n'iri jambo namuseke uzaba atambikira Zaburi 119:5 ijambo ryawe nitabaza ry'ibirenge byanjye ni umucyo umurikira inzira zanjye kujya ushaka kugenda udafite umucyo Mbese mwebwe muvuga ko muyemera mwararemwe bundi bushya Imana yanditse amategeko yo mu mutima cyangwa isanduku yanyu yaranyazwe ni mwabimenya abantu benshi bameze nk'isanduku irimo ubusa itagira amategeko barabwiriza rwose yewe ushobora no kumva bafite ibisa no guhanura ariko isanduku yabo nta kintu kirimo kandi mu isanduku harimo inkoni ya Roni inkoni harimo ubuyobozi Abaroma igice cya 5:16 muyoborwe n'umwuka nibwo mutazakora ibyo kamere yarikira mu isanduku harimo inkoni ubuyobozi kandi harimo urwabya rw'amanu hari ubwiza bw'Imana harimo amategeko y'Imana benshi bafite isanduku irimo ubusa kuva 25:8 havuga ngo kandi bandemera ubuturo bwera nure hagati muri bo Imana ubwiza bwayo bwabaga mu cyumba cyahera cyane wari wahagezwa nimba utarahagezwa Yesu akubwira muri Yohana 14:6 ngo ningenzira n'ukuri n'ubugingo na ujya kwa data na mujyanye nimba wemera ubuyobozi bw'Imana rero emera ibyanditswe byera bikuyobore ibitekerezo by'abantu uko abantu bumva ibintu sibyo bizaguhesha ubugingo ikizaguhesha ubugingo ni iri jambo Yohana 17 uberesha ukuri ijambo ryawe ni ryo kuri kandi byahishuwe amagambo aheruka ngo uzongera ku magambo y'igitabo cyangwa akagabanya na bugingo afite kereka gusa abafite iri jambo h'umujyanama nimba Koroani yahamije isabato mbese abemera Koroani isabato kuki batayemera umva icyo Satani yakoreye abamarayika mu ijuru akabayobya umva icyo Satani yakoreye Adamu na Eva akabayobya umva icyo yakoze abantu kuba ku munsi w'umwuzure bahakana Imana bararimbuka inama wahabwa kandi yo mu ijambo ry'Imana
dore ndakugira inama ni kuwiteka avuga nimwemera mukumva nimwemera mukumvira muzarya ibyiza byo mu gihugu ariko nanone ikibazo ni iki mbese uremera guhindura imyumvire wari ufite ukurikije uko ijambo ry'Imana rivuga cyangwa urahitamo kuvuga ngo iyi nzira si tuzayicamo ndemera ko ari ukuri kwa Bibiliya ariko aho navukiye uko numvaga ibintu sinzabireka nutareka ibyo wibwira ngo ureke Bibiliya igushyiremo iby'Imana yibwira kuri wowe ijuru uzajyamo ni iryande Imana umuremyi iruhutse ku isabato Yesu Kristo umucunguzi wawe aruhutse ku isabato abahanuzi n'intumwa baruhutse ku isabato uti ngenda ndareba undi munsi nduhukaho urawuvana he muri Bibiliya nimba nahahari ni mureke tuyoborwe n'umwuka two gukora ibyo kamerira rikira kandi two gukora ibyo twibwira ahubwo dukora ibyo Imana yacu idushakaho kandi kuri ku ibyanditswe byera kurahari ahubwo abantu barimo barirengagiza ukuri kandi bizabagiraho ingaruka izo ngaruka zitaraza nabwo ari iterabwoba Imana ni nyimbabazi bari abagore bajyanye ibihumura neza kuwa mbere aho witaga ku cyumweru nuhita kuwa mbere uzabubara nk'uko Bibiliya ibivuga nujya kwita ku cyumweru uzabura umurongo ubivuga bikugore dictionary inkoranyamagambo yemewe uzagenda uyibaze uti mbese ku cyumweru ni kuwa kangahe izakubwira ngo ni kuwa mbere w'imisirini niko izakubwira ahubwo nimureke tumanika amaboko twemere gukizwa n'Imana kandi abemeye isabato nibemere n'umuremyi wayo kugira ngo nawe abareme bundi bushya kuko isabato yabayeho kubw'abantu abantu sibo babayeho kubw'isabato bangahe bari hano bayemera ariko baba bagikora imirimo no kwisabato bari hehe niba hari bajya kubwiriza isabato ukagira ngo barayizera bo niba hari abo sibo babera inkomyi abandi wowe urabwiriza ibyo utarakora uratangaza amahame utemera banzu yemere nimba utayemere icecekere nawe uzabiguhora aho kugira ngo uzanwe umwijima mu bantu abubwo kubara tuganira utaravuga barakuzi gicyo ikibazo twibazaga mbese isabato iracyari itegeko ry'Imana nimba ari itegeko ry'Imana rero uyu munsi uraryemera nka rimwe mu mategeko y'Imana cyangwa uramaramaza kurwanya Imana nka Kayini wavuze ngo ibyo umbwira ntabwo nzigera mbyemera nanubwo ndi umurinzi wa murumuna wanjye yewe n'igihanumaye sinyemera ariko ntibyamubujije guhanwa uyu mugoroba rero ndagira ngo yewe muntu wumvise ku isabato ikiri itegeko ry'Imana kandi abemera Imana ko ari umuremyi nimureke tuve mu bidatunganye umunsi wa mbere Imana ireme muri wowe kandi givuga ngo ibyo ndemye muri uyu muntu nibizima uzamuke ugere ku munsi wa gatandatu Imana ivuga iti tureme umuntu agira isho yacu se natwe nimara kugushyira ku isi umaze kugarurwamo kamera y'Imana iguha isabato umunezero kandi uwo munezero nawe urawugira uwawe mu mutima ibyo ni ryo jambo abakora icyaha bose bakeneye gukizwa n'ubuntu bw'Imana Abefeso kabiri umurongo wa munani mwakijwe n'ubuntu kubo kwizera nibyavuye kuri mwe si no kumirimo ngo hatagira uwirarira Yohani igice cya 3 umurongo wa 13 na 17 ni amagambo meza cyane kuko Imana yakunze abari mwisi cyane byatumye itanga umwana we w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho 17 kuko Imana itatumye umwana wayo mwisi kuza guciye abari mwisi witeka yazanywe no kugira ngo abari mwisi bakizwe nawe uremera gukizwa na Yesu cyangwa urahitamo kuba mu ruhande rw'umwanzi ntabwo ari byo mwifuriza uyu mugoroba ndakwifuriza guhitamo Imana n'ijambo ryayo kandi nuryizera Yeremiya yarakwiha isezerano hahirwa uwizera uwiteka uwiteka akamubera ibyiringiro uwazahwana n'igiti cyatewe hafi y'amazi
izuba niriva umuyaga ugahuwa w'ibigeragezo icyo giti kizahora gitoshye. Iyo ni isezerano Imana ihabiringira Uwiteka. Witerwa ubwoba nuko imbere hasa, oya, ahubwo uyu uterwa ubwoba nuko waba ukiri umukiriya w'icyaha naho Imana yikuramburiye ibiganza ngo ikwakire. Kandi usaba Imana ngo amategeko Imana yandikishe n'urutoki rwayo iyandike mu mutima wawe. Nimara kuyandika mu mutima wawe urahabwa ubushobozi butongera guheheta, urahabwa ubushobozi butongera gusambana, urahabwa ubushobozi bucecekesha icyaga cyose cy'inzoga, urahabwa ubushobozi bucecekesha icyakitabi, urahabwa ubushobozi bucecekesha umujinya, kuko muri Yesu Kristo harimo kuzuka n'ubugingo. Uyu mugoroba uba uw'umunezero, ube uwo guhitamo Imana n'ijambo ryayo. Mbibifurije mbyifuriza mu izina rya Yesu. Ninde muntu wumvise igikisha agasanga Imana ari umuremyi akavuga ati umugoroba nangire kanifatanye n'itsinda ryiyeguriye Imana ngo nayindeme bundi bushya, akigira hafi akavuga ati imyaka yose namaze narinzi kwa gucyumweru byanditse muri Bibiliya, none ubwo naho biri hakaba ari isabato. Isabato ikaba yanditse mu bitabo by'abapolo, yanditse mu bitabo by'abagatulika, yanditse muri Koroani y'abayisilamu. Ntabwo nguma kurwanya Imana misemo Imana, kandi uhereye uyu munsi Imana inshoboze kugendera mu bushake bwayo ari he yakigira afite ugasenga.